insengero zitujuje ibisabwa zose ziragomba kugurishwa. Ubyange ubyemere, urusengero rutujuje ibisabwa niba ntacyo mukora ngo mwuzuze ibisabwa, urwo rusengero ruragomba kugurishwa, kuko ubwo butaka buragomba kubyazwa umusaruro, ntabwo ari ubwo gutereka kurebera gutyo gusa. Murabizi iryo tangazo leta yigeze kuricishaho ahantu hamwe na hamwe no mu bihe bitandukanye. Ntabwo izi nsengero bari gufunga zikabura aho zikora, zikabura uko zitangira, zikabura uko zikomeza cyangwa uko zihagarara, ntabwo zizapfa ubusa gutyo. Bashobora kuzazihera, ntabwo bashobora, niko bizagenda. Bazaziha abantu bazororeyemo amatungo cyangwa se bazikoremo ibindi bikorwa bitakwangiriza ubuzima bw'abantu. Hanyuma niziba ari zo gusenywa zizasenywa, niba hari ibindi bazikoresha bazikoreshe, ariko ibyo kuvuga ngo zizafungurirwa zitujuje ibi bintu ngiye kukubwira. Izi nsengero zitujuje ibi bintu ndagenda mvugaho, umenye yuko zo zitegetswe kugurishwa. Zitegetswe kugurishwa, nta n'ikindi kintu wakora kugira ngo zitagurishwa, nta n'ikindi kintu wavuga kugira ngo zitagurishwa. Zitegetswe kugurishwa. Kuri Kira Unakizwe tubahaye karibu, kora subscribe aho hasi kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu. Ibyo nandimo mbabwira rero, mbabwira nti insengero zose zigomba guhuzwa, zigashirwa hamwe, zikagabanyuka ku kigero gikwiriye. None se niba mu rusengero nako mu murenge umwe hazabamo urusengero rumwe cyangwa ebyiri, uratekereza ko bazareka ziriya zose na turiya dutoya twose nizubakishijwe rukarakara n'isakajwe ibiti, ibyo zose uko bazazireka? Ese ubundi itorero ryanyu rifite ubushobozi bwo gufata umwanya wo gusana izo nsengero zose? Ni ikibazo gikomeye kandi ngira ngo nawe ubwawe wabyibaza. Rero niyo mpamvu hafashwe gahunda yo kuvuga ngo insengero zidashitse cyangwa se zitujuje ibisabwa, ziri mu manegeka cyangwa se ziri kure, zikiri ntoya, zimwe zigomba kugurishwa, zikagurishwa kugira ngo izindi zubakwe. Zimwe zigomba kugurishwa kugira ngo izindi zubakwe. Kandi nawe ntibizagutera inabi, kuko n'umurimo w'Imana uzaba warakoze. Niba mwarashize urusengero ahantu mukaba mwarasanze ari mu manegeka cyangwa se rutujuje ibisabwa kandi bikaba bigoranye kubyuzuza, ubwo biravuze ngo baragomba kurugurisha kugira ngo urwegereze ibisabwa, wenda rubone uko rugira. Kandi nanone mbibutse ko mu murenge itorero ryacu rizaba rifitemo urusengero rumwe cyangwa ebyiri zujuje ibisabwa, rushobora kwakira abantu bahagije kandi urusengero rukomeye. Babwire ngo rukomeye. Izindi wenda zitwa ahantu ho gusengera, zitwa shapeli cyangwa se udusengero dutoya, izo nazo zizabaho ariko nazo zikaba zujuje ibisabwa. Ubwo rero niyo mpamvu nk'urusengero ruri munsi y'urutare, ubwo ntabwo navuga ngo ruzagumaho. Ubwo ruzagurishwa rujye kubaka rwa rundi ruri ahantu hemewe, hari mu mituriro kandi hemeje ibisabwa, hujuje ibyangombwa kugira ngo abari hasengerwe. Rero ntuzagire ishari wumve ko urusengero rwanyu ngo ubwo zigiye insengero zose zigiye kunyuranyurwamo, nizimara kunyuranyurwamo hanyuma bafata insengero zimwe bagende bazihuzahuza, bagurishe zimwe kugira ngo bubake izindi. Ibyo nta kibazo kirimo kandi nta n'igitangaje. Ngira ngo byazanadufasha kugira ngo nibura abasenga bongere bakanguke cyangwa se biyongere. Ibyo ntacyo bitwaye, ariko uzasanga hari abantu bazuye umutsi barakare kubera ko bafashe urusengero rwabo bakarwomeka ku rundi, kubera ko bafashe ibyuma bya korali yabo bakabijyana mu rundi rusengero. Usanga abantu bari gukambya agahanga, usange nta mpamvu zo gukambya agahanga. Niba muri kumva mudashaka kubikora gutyo, nimubigurisha hakiri kare, kuko urusengero rwanyu nawe urabizi imbaraga mufite, naho ruteye mu manegeka nuko rumeze, ntabwo ruzafungurwa pe, ukurikije uko rumeze, aho rutuye mu manegeka, n'ahantu hatagera umuriro, ahantu hatagera ibikorwa remezo, mbese ruri ahantu hagoye umuntu uwo ari wese kuhagera. Urwo rusengero ntabwo ruzafungurwa na gato. Insengero zitubatse neza,
zidafite ibyumba by'abana, zidafite ibyumba by'ababyeyi cyangwa se by'abagore, zidafite izo nsengero. Ntabwo ngiye kubisubiramo nonaha, ariko namwe murayaza amategeko n'amabwiriza n'icyo urusengero rwujuje ibisabwa rugomba kuba rwujuje. Ngira ngo ibyo byose murabizi. None urabona urwawe rurimo n'ukuntu ruri mu manegeka. Rero umurimo w'Imana warawukoze, mugura ubwo butaka cyangwa se mugura ubwo rusengero, murarwubaka. Rero nimwemere uwo murimo w'Imana mwakoze, wimukire ku rundi rusengero ahujuje ibisabwa, hatari mu manegeka, hatari mu gishanga. Mwereke utera amahane. Insengero zigomba kugurishwa kugira ngo izindi zuzuze ibisabwa, kandi abakristo bamwe bagomba kwimukira ku zindi nsengero kugira ngo ya mikono 1000 abantu basabwe iboneke. Mwese nimunanirwa kurwana urwo rugamba, urw'inkoni n'imbunda muzarurwana muti. Urwo ngurwo ako kantu koroshe niko kabananira. Bagomba kugurisha ibintu bimwe kugira ngo nibura mu murenge urusengero rwanyu ruzabonekemo. Byo kugira ngo baragira udukanisa aha na hariya, oya, ibyo ntacyo bivuze. Ntacyo bivuze mu bijyanye n'ubwami bw'Imana, ntacyo bimaze mu bijyanye no kubaka umurimo w'Imana. Igifite icyo kivuze ni uko ubugingo bw'abantu bukira. Icyo nicyo cy'ingenzi. Rero byo kuvuga ngo insengero zacu bazazigurisha kuko icyangombwa si icyanyu, si wowe cyanditseho, cyanditswe ku itorero. Umurimo w'Imana warawukoze kandi wafashije itorero, wagize neza, wafashije abavugabutumwa kugeza ubutumwa aho bugomba kugera. Niba urusengero rwawe rutujuje ibisabwa cyangwa se ntacyo mukora kugira ngo rwuzuze ibisabwa, murahije ukuri mu minsi mike bararugurisha. Insengero ziragurishwa pe, kandi ibyo ntabwo ari igitangaza, ntabwo ari bwo bwa mbere bizaba bibayeho. Rero nabagira inama yo kwikora nk'abantu b'abagabo, mukifata namwe mukagerageza mukareba iby'urusengero rwanyu, iby'insengero, kugira ngo nibura muzibone mu mubare. Hari n'abantu bajya bambaza ngo ariko ngo buriya ngo kuki mu insengero ngo bazihagaritse, ngo buriya ngo si Satani ngo ishaka ngo gutuma ngo abantu, na Satani nayo ibirimo kugira ngo nyine abantu bagwirirane. Ibyo nabyo rwose Satani ntiyaburamo kugira ngo yitwaze ibyo ngibyo igwisha abantu benshi. Ariko ntabwo umugambi leta ifite ari wo kugira ngo abantu bagwe, kuko ntizi kugwa ngo niki, ntishoboye no kubimenya, ntiyabisobanura. Ahubwo ikizi ni uko abaturage bayo igomba kubategeka ibyo bategetse bakabyubahiriza. Aho nta karengane karimo pe. Bisa nabyo ariko sibyo, nta karengane karimo. Birajya gusa nabyo ariko sibyo. Aho bijya gusa nabyo ni ukukubwira ngo wasengaga none bihagarike, bakabikubuza ku ngufu, bireke. Ntabwo rero ari akarengane, ntabwo ariko kazaba kameze, kandi kazaba karimo inkoni, karimo kwicwa, karimo kugirirwa nabi. Rero niba nawe urusengero rwanyu ntacyo mwakoze, ndagira ngo mbamenyeshe ko niba mutuye mu manegeka, mukaba mufite agasengero karimo abantu batifashije bashobora kubaka urusengero rufatika, cyangwa se ngo baba bashobora kuruha ibisabwa, icyo gihe umenye ko ako gasengero kazagurishwa n'ubutaka karimo gahabwe nk'umuturage akororeremo inkoko, hanyuma bakomeke ayo mafaranga bayahe urundi rusengero ruri kubasha gukora. Ni gutyo bizagenda kugira ngo noneho rwihute, rwuzuze ibisabwa vuba, noneho muri uwo murenge habonekemo urusengero rwujuje ibisabwa. Ni gutyo bimeze. Reka mbareke amahoro y'Imana akomeze abane namwe, kandi rwose mwe kuzabirakariramo, mwe kuzabibabariramo, kuko Imana ifite uko izabigenza. Murakoze. Umugisha w'Imana